Μίνα, η Βουλγαρία, η Ζάμπρη, η Φτιανά, η Φιλουγγίδε, η Ζάμπρη, η Φτιανά, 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 η Imana usanga n'Imana ngari n'Imana nini n'Imana ikomeye n'Imana ishobora byose n'Imana ndabuze kuko ikora ngo ya ya mukuru ngo ya ndi bonda hano ndi kana ndi ari kumba ko Imana ni ya ndi bintu bari cyane ndi kugaruka niko ndabuze ari boye nyabiza hano ndi kugaruka ngo ya za hano shya n'igere cyane cyo kumeza zirake ariko muri twe ndi abana baba kubera kugerageza twibere sogokuruza abantu adamu yari amaze gukiranirwa akikura mu ngobyi akikura amasezerano nta mpamvu byatumye imana iduhana iraduhana ibihano murabizaruye bisubiremo imaze kuduhana rero ingaruka duhura nabyo duhura nazo n'ingaruka z'ibyaha byatutse gusogokuruza biduhakarana n'umunsi turacyabikora no mu nzu y'imana turabikora n'ahantu hose tujya tubikora bigatuma imana irakara ikagenda ikubita akanyafa atari ukwitwaze ahubwo ari ukugira ngo igicanwe tuba ari bwo muzigize kujya muzi kwiga hanyuma rero iyo bituhajeho tujya dufata imana n'imana ntoya iyo bituhajeho tujya dufata imana n'imana itabasha kubikemura iyo bitujeho tubasha kugira umutima utekereza cyane ku mana uzareba imwe n'ikigeragezo aho kugira ngo wibe ukwete kwitekereza kutekereza nk'umurokore koko nakabaye ngeragezwa nk'umurokore nakabaye guhura n'ibibazo nk'umurokore nakabaye gupfusha nk'umurokore bizinesi yanjye akabayeho ntabwo icyatumye nk'umurokore umwana wanjye akabaye arwara ndi umuntu yakora mu nzu y'imana nk'umurokore mama yakabaye arwara ndi kuri korora ndi mama mwa nijoro nk'umunyamasengesho kuko papa yakabaye arwara ugasanga turimo turafata imana tuyishyiraho urubanza tuyereka yuko itabikemuye tuyereka yuko itabishoboye tukagerageza kugira ntoya nyamara imana ingana haleluya isi yatubwiriye cyangwa n'ibigeragezo byatu shitse byatangiye kutubamba iyo umuntu atangiye kwitegereza akibona yuko imana yamutandukanyije n'abandi ari wenyine ari we waguwe wenyine iyo ni kamere muntu ngo mutere nyamara isi njyaba kuri n'aba mbere bashobora cumi cumi na kabiri kumanuka hasi byaba ari imana ko uhagaze wibwira ko uhagaze n'indi atagwa wibwira ko ahagaze wibwira ko ari umurokore wibwira ko akiranuka wibwira ko asenga cyane wibwira ko aririmba cyane wibwira ko abwiriza cyane wibwira ko ahagaze mu yandi magambo yirinda atagwa mu ntangiriro rya rusange mu bantu ngo nyamara nubwo bimeze bityo imana niyo kwizerwa kubera ko utazakomera kugeragezwa ibirenze ibirutanu byo wabasha kwihanganira ngo hano ugiye kugerageza ngo imana izamucira akantu ngo kugira ngo ubone kubyitwaramo haleluya kugira ngo ubone kubyitwaramo ntabwo ari kugira ngo ubone kubivamo ahubwo kugira ngo ubone kubyitwaramo imana yacu ni ngari imana yacu ni nini mu bigeragezo binini mu rugo binini mu bukene binini babufunze binini umwana we yapfuye umugore we yapfuye binini umugore we yabyaye binini wahanze binini wabyaye bigari imana ni imana tujya imana ibishoboye ko amashyaka reka dusubire ijambo ry'imana muri zaburi ya cumi n'umunani zaburi ya cumi n'umunani mirongo makumyabiri na gatandatu kugeza kuri makumyabiri n'umunani zaburi cumi n'umunani mirongo makumyabiri na gatandatu kugeza kuri makumyabiri n'umunani reka dusubire mu izina rya yesu haravuga ngo umunyambabazi uzirekana nk'umunyambabazi utunganye uziyerekana nk'utunganye utanduye uziyerekana nk'utanduye ku kigoryi uziyerekana nk'ugoramye kuko uzakiza abacishijwe bugufi ariko amaso uyibona uzayasubiza hasi amen Dawidi umwanditsi wa Zaburi yasobanuriye Imana ubugari bwayo ariyo mpamvu yose nk'imana ni yawe ntabwo urabona ko gitakaza ni uko gifuka ibyakorewe ni byinshi cyane iyo mpamvu ngo ni yawe kuri izo byiza zaburi nta handi mpamvu yibazwa cyane nta handi mpamvu yihabwa ikuzo cyane nko muri zaburi yanditswe na dawidi ariko afite ibyo yari yabona n'imana ari nayo mpamvu dawidi ntabara zose yagiye atwara yagiye atsinda kubera ko imana yifashe nk'igihome uze gusoma zaburi ya cumi n'umunani mpamvu cyane hasi irangize usanga dawidi yagiye yereka imana ko ari igihome mbega ni ikintu gikingira uwiteka ndetse n'uwiteka n'umunara muremure uwiteka n'igihome cy'inkingira uwiteka n'umwungeri wanjye sinzakera uwiteka n'ingabo nyinshi
kumwingira ndagundi muri zaburi yagiye imana kugira ngo tikwikingira muri make muri we nyuma bw'imana ikingira muri aba nta rupfu nta ndwara nta bukene nta nyatsi nta ndyanya nta burwayi bwa kugira ngo bafite ikimukingira ari yo mpamvu yarwanye kenshi ariko imana ikamukingira muri kaneze ne sawuli yaramuhigaga sawuli yaramuhize akajya guhiga inshuro nyinshi akagerageza kumutera amacumu ariko imana iramukingira kubera iki yayifashe nk'imana irinda kubera iki yayifashe nk'aho ntacyamugeraho kubera ko imana ye izina ryayo ngo ari umunara muremure haleluya ndabahungiraho nabo ntibajye bakorwa n'isoni amina dawidi ntabwo yageze yicwa n'inzara nk'uko bakunda rwose kuko ntabwo yageze yica cyane yica sawe ariko ntabwo yageze agera gute ntabwo yageze ahunga kandi ntabwo yageze yicwa n'inzara kubera iki yafashe imana nk'imana igabura mwibuke neza cyane mwiza na mwibuke na gatatu mpaha mwibuke ngo mwite kano mwungere wanjye ntabwo nzakena haleluya ngo ndebe n'umusore none nashaje ariko ntabwo nawe n'umwana w'umukiranutsi agira gute asabiriza haleluya ntabwo nawe n'umuryango w'umukiranutsi ugira gute urusabiriza ntabwo umuhanda ngo ujye ku muhanda reka n'imana ntiyigabura niyo mpamvu ahantu hose yateje asabwe mu ntambara zose n'umuntu umwe n'ahandi mu ipombo ntabwo yageze yitwa n'inzara kubera iki yafata n'imana ntiyigira gute ntiyigabura afite n'imana nyamwibuze kuko amagambo tuganiraho uravuga ngo uko ufata imana ntikwiri uko n'imana ntikutigaragariza haleluya imbaraga zayo kuzibona niko zikuzaho umucyo wayo kuwubona niko ukuzaho ubugari bwayo kuwusingira niko uwubona gutanga kwayo kuwubona niko iguha ubukene bwayo maze kuwubona urakena ubutaka bwayo maze kubona ko ari ntoya ubona ko ari imbaraga bagaragaza ko ari ntoya ishyamba ry'imana kuri cumi n'umunani zabuze bakugenda gatandatu bakugenda umunani ngo umunyembabazi uzahagaragara nk'umunyembabazi kuwutunganye uzahagaragara nk'uwutunganye kuwutanduye uzahagaragara nk'uwutanduye ku kigo cye uzahagaragara mwugize gute mwugize gute ntabwo ikigo cye byagira ikigero cy'ikigero mu mpande y'umuhanda umuntu wese uvuga ngo yesu ntafite imbaraga nubwo biri mu ituma n'ikigo cye niba se waravuze ngo yesu ni umwami wawe warageze ukabona ko nta mbaraga afite ubuziraho ubwo akawugera hasi ubwo se waguma amusenga ubwo se uramuzi niyo mpamvu ibi tugira ngo ku kigo yerekana ko ugize gute mwugoramye kuko imbaraga zayo ari nkeya izigoramye ukayibona yagora ngo igira amana rero zigutanga iriya mana ntitanga iriya mana ntiyibuke iriya mana nk'izi nyamara hari ibyo nawe utujuje haleluya imbaraga z'imana ntibibuza ko ari nyinshi cyane ubugari bw'imana ntabwo bivuze ko butagira aho burangirira uburebure bw'imana ntibivuze ko butagira igarukiro ubunini bwayo ntibivuze ko butagira aho bugarukira gutabara kwayo ntibivuze ko butagira itangiriro n'iherezo iby'ingamba ntibivuze ko bitagira umupaka haleluya iyo niyo mana ngari ubwo uzayibona nibwo izakuzaho ndagira ngo ikangurire umunsi ufite imana imana yaguhereye umunsi waba mu byaha bimwe na bimwe kandi yatubwiraga waba mu byiza mu makuba waba mu ntege nkeya ubyifata nk'imana ngari kandi nk'imana ikomeye reka mpamvu hari abantu ngo bafungiraga babapfuka ku maso barababwira bati inzovu murayizi bate twayibona gute tutarebe oke nubwo mutareba ariko mukaba mukomeje gukorakora mu bwungu bati cyane umuntu agira sezeze nyinshi arimo igihe gufata akumva bati noneho mugende mugore ku nzovu mutubwire mwebwe ko mwumva izo kukingana cyangwa ukwiye umuntu araza uwa mbere araza bari abantu batanga kugira ngo araza akora umurizo wayo akoze ku murizo w'inzovu akaba inzovu burya ni inkoni ntajye wumvise n'inkoni uwaciye haragenda baza muke undi araza nawe akora ku mahembe cyangwa amasanga yayo ati inzovu burya aho uri nk'umurizo uravuga ngo umugozi inzovu burya ni umugozi nari ntarayumva ariko urayumvise ko umugozi undi araza akora ku masanga yayo inzovu nayo wumvise n'inkoni inzovu ni inkoni abo baciye baza wa gatatu bati ngaho nawe ukora kubwira uko inzovu imeze undi araza wa gatatu akora ku icupa ry'inzovu akoze ku icupa inzovu burya ni umugina ntabwo ari inzovu nk'uko njyana n'umuhungu ni umugina kubera ko yakoze hehe yakoze ku icupa ryayo naraza wa kane akora ku maguru y'inzovu akoze ku maguru inzovu burya ni igiti ni igiti ntabwo ari imizi kubera ko amaguru y'inzovu ameze gute arakomeza kuba inzovu ni igiti ni igiti wanyuma naza yizeye ku kuboko
kubora kwa kwa hanu hanu leo hanu leo kwa kwa apa dan buat video ataupun itu melayani di Cibari, itu mana di Cibari. Unara saya kau kau hose, aku kumpul mereka kumpul, kata aku kata dia aku kata kata maguru, kata aku kata dia aku sebelumnya naik di sini untuk haleluya haleluya, dia untuk bagi tu melayu, dia untuk bagi tu melayu dari sambil kita sambil kita berdoa, ini sebelum dia untuk ada, belum ada saya dah kata aku kata dia, dia pun saya kata aku tidak kute, dia kau kau ada pun kena. Kaburama, nak jatuh di mana ni boleh? Dalam ni bersyukur.
kubera iki wowe n'abana nta kwizera kurimo nyamara ushaka imana ikwizerera wowe ntushobore kuyizera ahubwo urashaka tukwizere tushobore kuyizera urashaka ko pasiteri akwizerera imana yawe n'imana ya pasiteri ntabwo ari iyawe pasiteri ntakwizerera izaba ari iya pasiteri ntabwo izaba ari iyawe mushiki wa musaza wawe nyoko so nakwizerera izaba ari imana ya sekuru kuko ntabwo izaba ifite imana kubera iki wowe ubwawe ntabwo ubibona nk'imana ntabwo ubibona imbaraga zayo ahubwo ubibona imbaraga z'imana yawe imana ya pasiteri imana ya papa imana ya mama imana ya mushiki wanjye imana y'umukozi w'imana y'iwacu w'umuryango niyo mana wowe ubwawe nk'uko ntabwo ikurimo urashaka ko umusaza wakwizerera urashaka ko pasiteri akwizerera urashaka biriya ni bya pasiteri biriya ni ibyo muri korari biriya ni ibyo muvuga mu gihe biriya ni ibya mwaka wanitaza ntabwo ukiri muri wowe ubwo rero imana izaza igeze mu gihe ntizazikora kubera iki ariko ntabwo idashoboye ushobora na bande tugiye nizikora mu rero uzaza muri imana ngeze gute ntibitera ni wowe kwizera kwacu ubona ko imana tubona ko imbaraga zawe zibona ko gukiza kwayibona ko gutanga kwayibona ko ibi mu byaha byose ibyaha byose biragize imana byose byereka imana ubuzima bwawe ni imana abana bereka imana umugore wawe uragize imana nta myaka imwe ishobora kwigisha kera kuri ibi nshya y'imbere kera kinyarwanda yageze amaze muri iyi minsi akwica kugira ngo nta bagore mwe mufite abagabo basambana ngo ni mwe mubyitera ati gihe umugabo wanjye yari umusambanyi ufite abandi basambanyi kazi abasaza nzakwishyura ibanga ry'uko umugabo wanjye adakwiriye kugenda kuko ahawe umukozi ahawe amazi yo kwiharira n'umukozi ati mbese yahawe umukozi wakoze umwanya w'umubiri nawe niyo mpamvu ari kumwe n'umwanya w'umubiri ati mbese uzi umukozi yatuye mo ahe magambo aho wagafashe amazi y'umugabo ukagenda ukayashyiramo amaraso ya kirisito ugafata ikariso yo kuyitera ipasi ukamwishyura ugatuma amaraso ya kirisito urabwira umukozi ngo najyane amazi umugabo ajye muri dushe najya mu nzira ibwatura ibiki ariko bigashaka haleluya haleluya hari ibyo twitera tukarenganya imana uwo muntu yabaye mu gihe gikomeye cyane arakura mu munyamugabo akiri mu busambanyi ngo ajye agafata amazi muri dushe mbere y'uko ayakaraba bakavuga ngo w'amazi umuhanzi niba amaraso ya kirisito umugabo wanjye ntayandi mazi aziyuhagira uretse aya ngaya yo muri dushe iwanyu ngo agafata imyenda ya hano nta myenda umugabo wanjye ntabwo azigera bakuramo mu rundi rugo azajya abambarira hano yongera bakure bageze agarutse ati umugabo yari agiye ajya gusambana akabona amaraso yakora ubufata bw'umugore akabona amaraso yafata imyenda y'umugore akabona amaraso buri kimwe cyose afashe akabona iki akabona amaraso kubera ibanga ryo kugira ubwenge bw'imana kubera ibanga ryo kugira ibyo byose ukabishyira mu mana n'umugabo wajya kugira ngo akuragize imana abana bajya kwishyura ukabaha imana ukabaragize imana nawe ubwo ngubwo kugerageza imana kubera ko imana ni all round ni imana ya byose ntabwo ari imana ya kimwe ni gusiga ikindi uzayibona ni bizaza uko uzayishaka ni bizaza bigaragaza haleluya wibona ute uyu munsi njyenda nk'amanota njyenda nk'amapolo njyenda nka dada njyenda nka lisiti igenda njyenda nka kandida njyenda nka urambara imana z'abantu zishaka iyi urambara abari imyenda y'abantu bashaka iyi urambara impano z'abantu zishaka iyi genda nkawe imana kumwe nawe sebe nkawe imana kumwe nawe witeka imana nyir'ingabo w'abafilisitiya barafunguye ingabo ubundi we ngendanye nawe ntabwo ngendanye n'ibyuma ibyuma ntibyangira none se ko yateye inama y'ibikene kugira ngo yere yambaye ibintu ugenda ugenda ufite byinshi cyane ariko twe twe mucika nk'uko yagendanaga n'iki ni imana ye yagiye nka dawe ijya kuri imana mwana wino tugendera haleluya nawe uzabwe imana wino tugere gute wino tugendera byinshi ntabwo ngendanye n'abantu sigenda nk'abantu bagenda nk'ane nta mwuka ukubwiye gushaka ni kumwe n'imana emeye reka mbabwire niba wajya kugenda wikangutse uyu munsi witsinze hari abantu bajya bajya mu mwijima agera kugira abana kugira umwana we warabuze imana nk'uko na mukuru wanjye agera mu mwijima hari igihe nanjye nzakora agera mu mwijima nikanga kubera ko najyaga mu mwijima ibintu byose bigaragara mu mutima ntabwo azamarayika ntabwo ufite umuntu w'amaguru ugiye kujya mu gereka cyane hari abantu bari gusohora ibyo yabuze bakimeze nk'abana ugenda wikanga urupfu urajya kugaranye ndacyana barane ndagenda kubona impano yewe ngenda mu mbuga kugenda muri mu mbuga ariko wambaye akanaruhu ni mpamvu ntakimufite ukumisha imodoka ariko sinjya nikanga urupfu n'ubuzima
buriya madamu n'utabwira afata kora mu bibiho sinjya nikanga urupfu kubera ko managiye nande n'umwana wanjye ntarupfu ubuzima bwacu haleluya ikivugiro nawe bakubwira witanga urupfu reka gutita ku kwemeza ubuzima nyina yavamo ava reba imana bose yatumye batwita bizatuma batabyara uratwitwa ntangira gutekereza iki kubera kwa hehe urupfu tuje kwiga ku izina rya yesu Ibara yakuye hamashyaka ifoto. Basoje, ntabwo ibyo byemewe. Yari izina ry'ubwoba,
Ubwo bwikiwe tukakiruka tukiba tukiruka tukiki tugiye kutimana gutoro kwagize ubwoba. Ubyashimira kwa bwanya kwa kwa zabuni ki kandi bimana. Jangwe ndesho mpina katoni kugenda. Yaga. Wanya kwa kwa samba kwa bwanya byose mutonde. Naona kwa zabuni ba. Ujibu bimana ngo mara yake. Sina mara yake.